Noneho harahiye, ibyaraye bibereye mu cyumba cya rap byabaye akasamutwe n'agahomamunwa, aho Tuff Gang ngo yashakaga kwigaragaza iminota 5 nka Yampano kuri stage ya The Ben. Yego ye. Wowe useka iki? Useka iki? Hanyuma babirukana bataririmbye, aho baje kugera imbere ya stage bakifotoza, bakarya amafoto. Ngo cyakoza ntihabuzemo kimwe, ngo bagaragaje umudigi wa Sekayetu, ngo niwe wacuruje kuri iyo stage. Tugize ikibazo gikomeye cyane, mutubabarire kubw'ikibazo cy'amasaha tubarimo. Nta yandi mahitamo dufite kubera yuko tugomba kwisokoza uko byogoshe. Turabakunda cyane. Ijoro ryakeye ryabaye akasamutwe ku bari baje kwitabira icyumba cya rap, ku bantu bari bamaze iminsi baraguze amatike ibi bitaramo bihindurwa. Si ngibyo, si ibyo tubabwira. Umunsi ku munsi, ariko bakaza kwihangana bakavuga ati: "Uko byagenda kose iki gitaramo tuzagitaha kuko amatike twarayaguze." Amakuru shaka? Ni meza, Kanyo. Umeze neza? Buri girlfriend. Nibo baje gutegereza abaririmbyi bakuru bazwi nka Tuff Gang, kubera ko aribo bari babazanye muri makeya. Mana y'isi n'ijuru, ubundi ngiye kuzima. Bakaza gucishaho utwana tw'imigirigiri, utwana tukizamuka, utwana tukihiringa, amasaha yose akaza kubacikiraho, ariko babaraga yuko ngo bari buze gukubita stage nka Yampano, bakayikubita iminota 5 cyangwa 7, kugira ngo abafana basigare bafite urukumbuzi rukomeye cyane mu mitwe yabo, mbere y'uko icyumba cya rap cyari cyitabiriwe cyakubiswe cyuzuye hejuru. Ku bari bategereje gukubita iminota 7 nk'iya Yampano kuri stage ya The Ben, bageze imbere y'abantu, icyo batari bazi ni uko abafana bari babitabiriye aribo baje kureba n'icyo batabashije gusobanukirwa. Ariko rwose ku ifoto bafashe cyangwa se n'uburyo bakandagiye imbere ya stage, bari baberewe ndetse abantu babikirije, ariko bo muri rusange nta cyizere bari bifitiye, bari bazi yuko bari buze gukotora bidasanzwe. Kabaye. Akaba ariyo mpamvu abafana bagiye bijujuta ati: "Mwaduhaye Sikahita, umwaka agombye kuduha Tuff Gang, tukaba ariyo twenjoyinga, ariyo twaje kureba." Muri make ngo bacuruje umudigi wa Sikahita, dore yuko yageze kuri stage agahita yiyambura ubusa nka kwa kundi Yampano yabigenzaga. Mbega Yampano yabasigiye agafoto ko bagomba gukoresha ku ma stage, ngo na wanawume cyangwa ya kariso ya kera bitaga mwanawume yari yayizanye aje kuyereka abafana kugira ngo hashye bibe uko byakabaye. Icyumba cya rap ni ukuri burya bagiserutsemo bose, abaje gupafominga bose bahanyuranye umucyo, ariko Tuff Gang yo yabihije, yabihije, yabibihabije rwose. Ngo amasaha yaje kugera polisi birukanye Tuff Gang, bibuka yuko aribwo bari buze kujya kuri stage, dore yuko ngo bita P Fla ngo n'abandi ngo bari gukubita ikintu bita isegereti, bayitumurira mu rwambariro kugira ngo baze ngo kugera kuri stage buzuye ibifuri nk'abaririmbyi ba hip hop. Bikaza kurangira ya stage bavugaga yuko bagomba kuza kwigaragarizaho basomye imyuka, kanyanga, ibifuri, bitabi n'ibiki byose, birangiye batayinjiyeho, baje gupepera abantu gutya gusa. Nuko icyumba cya rap kirangira cyangwa kivamo abantu bose bari gutera induru: "Timwatweretse aba upcoming, ntimwatweretse abasitari." Ariko muri rusange byagenze neza. So guys, nk'uko bimeze, niyo nkuru iri ku mihanda cyangwa iri gucicikana hirya no hino yuko Tuff Gang nijoro yaraye itabonye stage kandi yakagombye kubona stage ari iya mbere. Ubwo rero bishinze gushyiraho aba upcoming n'abandi bantu benshi, hanyuma Tuff Gang biza kurangira itabonye umwanya.